ni hatari preskide yaranyirukanye yaranyirukanye nta kundi none se ko ari akarima ke abantu bati ko tumanjori preskide kugera mwigize ry'agakega kibi turabigenza gute nacyo yantwara turacyarubanamo naho nanshira turi kumwe tu uravuga ati nibinanga naza mu minsi East Africa mu Rwanda niko bimeze nakomeza kunyirengagiza ntabwo tuza kumvikana ni hatari preskide yaranyirukanye yaranyirukanye nta kundi none se ko ari akarima ke abantu bati ko tumanjori preskide kugera mwigize ry'agakega kibi turabigenza gute nacyo yantwara turacyarubanamo naho nanshira turi kumwe tu uravuga ati nibinanga naza mu minsi East Africa mu Rwanda niko bimeze nakomeza kunyirengagiza ntabwo tuza kumvikana ariko ubona nta kintu mubonamo mwebwe guys ibintu biteye agahinda nubwo byatangiye abantu bacyura urubanza Prince Kid bavuga ati Prince Kid nabambwe ariko nkuko mubyibonera gahunda yapanzwe kera ikigiye nkuko mubibona iyi video uyu Miss Mutesi Jolly ari kuvuga uburyo ngo Miss Rwanda ngo Prince Kid yagize nk'akarima ke avuga ko bagiye guhangana iyi video yayikoze ubwo yaravuye Tanzania muri Miss East Africa icyo gihe avuye muri Miss East Africa nibwo yakoreye ikiganiro na Irene muri Dahabi muri The Choice bagirana ikiganiro ndetse avugamo ibi byose bigaragaza igihe umugambi watangiye gucurirwa ngiye kugaruka amabanga akomeye y'ibintu byabaye mutari muzi murumirwa kuko ibi bintu bikomeje kuba byinshi nge ndakomeza kugenda mbagezaho aya makuru yose gatanu kuri gatanu nihuse cyane rero ngareka ndeke gutinda mu makoni nangire uko operation yakozwe yo yiswe take down kid yite gahunda yateguwe ite reka dutangire mbageza uko byatangiye byari mu kwezi kwa 12/2021 igihe Miss Mutesi Jolly yitabira irushanwa rya Miss East Africa nka judge cyangwa nk'umukemuramaka kandi akaba yari vice president n'ubundi wa Miss East Africa ngira ngo murabizi ko yari ari mu bateguye irushanwa akaba yaramazeyo igihe kitari gito icyo gihe rero yaravuzwe cyane muri media za Tanzania ndetse no mu Rwanda ibintu byamwongereye confidence nyuma y'irushanwa Mutesi Jolly yagarutse Kigali afite umugambi umwe rukumbi uwo mugambi wari uguhirika Prince Kid akamwaka burundu irushanwa rya Miss Rwanda Miss Mutesi Jolly akigera Kigali ku itariki ya 13 we urwe 2022 cyangwa gutariki 13 z'uko wa 3/2022 yitabiriye The Choice Awards nyuma nta kurya iminwa yatangarije Irene muri ndahabiko atangaza kumugaragara ku Prince Kid Miss Rwanda yigize nk'akarima keko kandi yari yiteguye guhangana nawe abenshi bagize ngo ni ibintu bisanzwe nyamara Jolly yaratangije intambara kuri Kid asa nkaho amuteza inzego za leta zirebera irushanwa avuga iby'akarima ke n'ubundi umugambi wacuzwe gute Miss Mutesi Jolly na Joel Rutaganda warushinzwe media and communication muri Rwanda Inspiration Backup itegura Miss Rwanda bashuze umugambi w'uburyo bazanyaga Prince Kid irushanwa nibyari kuborohera kubona ikintu cyatuma Prince Kid yamburwa irushanwa gusa nk'abantu bari bamaranye imyaka myinshi na Kid ari bosi wabo bari bamuzi bihagije bazi n'amabanga bafitanye hagati yabo bwite ndetse n'amabanga y'abakobwa baciye mu irushanwa rya Miss Rwanda Mutesi Jolly na Joel Rutaganda bafashe icyemezo ko uburyo bumwe bwonyine Prince Kid yatakaza Miss Rwanda ruko yashinjwa ibyaha yakoreye abakobwa bitabiraga Miss Rwanda mwibuke ko ibyo byaha koko biramutse bihari byaba byarabaye aba bombi nabo bari mu buyobozi butegura irushanwa gushinja Kid ibyaha yakoreye abakobwa mu gihe cyahise nibyari gupfa kwemera dore ko no kubona abakobwa bemera kubivuga ku karubanda bitari gukunda
hari hakenewe fresh evidence zako kanya. Uko niko Muheto yinjiye muri operasiyo Take Kid Down. Ibi bintu ni ibintu bikomeye cyane. Ndakomeza kugenda mbagezaho iyi ni part 1 ariko nayo ngiye gusesengura nkabagezaho ibintu bikomeye cyane. Ngira ngo muribuka neza kuri finali ya Miss Rwanda 2022. Icyo gihe habaye agashya kadasanzwe. Icyo gihe kuri finali hari ifoto yafashwe y'abakobwa bari muri Miss Rwanda n'ubundi icyo gihe abo bakobwa ntago Miss Mutesi Jolly yagaragayemo. Bari abakobwa bagera kuri batandatu ndetse bari batandatu bari bari ukajya makamba harimo Miss ni mwiza Megan hari harimo Miss 2020 hari harimo Miss Liliane iradukunda Liliane Elsa hakabamo na Miss Muheto ndetse na Miss Grace aba bose bafashe ifoto y'urwibutso ariko Miss Mutesi Jolly ntabwo yarahari ukuntu byagenze rero ikintu cyaje kuba icyo gihe gikaze kandi gitunguranye Miss Megan twibuke neza we na Elsa na Liliane abo Miss ukari batatu bibwe telefone icyo gihe Miss Megan Elsa na Liliane bibwe telefone zabo zo mu bwoko bwa iPhone nkuko igihe cyabitangaje icyo gihe cyagize kiti Miss Rwanda 2022 aba Miss batatu bibwe telefone zabo ngira ngo iyo nkuru nange nayibagejejeho yari ku itariki 20 z'ukwezi kwa 2022 aho bagize bate mu birori bibereye ijisho urugendo rwo gushaka nyamiga urwanda mushya rwara yarushyizweho akadomo ikamba ryiye gukanwe na Nshuti Divine Muheto umukobwa w'imyaka 19 ariko bavuga ko Miss Megan Elsa na Liliane bari bicaye ahantu hamwe bafite n'abashinzwe umutekano bitegeye urubyiniro Miss Divine Muheto yarahagaze ubwo bahamagarwaga gusanganira Miss Muheto babikoze ariko bagarutse mu cyicaro mu byicaro byabo basanga telefone zabo zibwe n'abantu batigeze bamenyekana bakoze uko bashoboye barashakisha ariko ntizigeze ziboneka kugezana n'iyi saha Miss Elsa na Liliane bibwe telefone zo mu bwoko bwa iPhone naho Miss Megan yibwa telefone Ibi bintu rero bikomeje gukomera kandi bifata indi sura kuko Miss Mutesi Jolly umugambi yafashe cyangwa pla afite yari yo guhirika n'ubundi Miss yari yo guhirika Prince Kid kugira ngo yokane ishobora rya Miss Rwanda. Ibi bintu rero byajemo akariza hope nabyo turi buze kugarukaho muri episode zigera zikurikira kuko amakuru yo ni menshi ndagenda mbibagezaho gake gake uburyo Miss Muheto yinjiyemo uburyo bibwe telefone uburyo akarize hope yakangishijwe gukuramo inda ibintu byose byose byagiye biza byose ni ibintu byapanzwe ni ibintu byapanzwe ku buryo byapanzwe n'ubundi na bossi wabo nkuko umunyamakuru wo kuri BNB FM mwezi yabyitangarije avuga ko n'ubundi ari nka komiseri w'imikino Miss Mutesi Jolly muri yidiru yo guhirika Prince Kid. Prince Kid. Umusengere ibi bintu biraza gufata indi sura. Guys, ngira ngo murabyumvira rero. Reka twongere twumve ijambo ryavuzwe na Miss Mutesi Jolly avuga ko Miss Rwanda Prince Kid yagize nk'akarima ke. Ni hatari Prince Kid yaranyirukanye. yaranyirukaye nakundi none se ko arakarima ke abantu batiko tumana njori Prince Kid kugenda mwigize cy'agakega kibi turabigenza gute nacyo yantwara turacyarubana mu naho nanshira turi kumwe tu uravuga ati nibinanga naza na Miss East Africa mu Rwanda niko bimeze nakomeza kunyirengagiza nago tuza kumvikana Ni hatari Prince Kid yaranyirukanye. yaranyirukaye nakundi none se ko arakarima ke. Abantu batiko tumana njori Prince Kid kugenda mwigize cy'agakega kibi turabigenza gute?
Nacho yantwara turacyarubana mo naho nanshira. Turi kumwe tu. Uravuga ati nibinanga naza no miss East Africa mu Rwanda. Niko bimeze. Nakomeza kunyirengagiza nago tuza kumvikana.